ikiragano cya murandasi biragoye ko hari umuntu waba utazi indirimbo. Mombali nanga kasongo mbona wewe songa libala ye. Gusa nubwo ari uko bimeze, iyi ndirimbo imaze imyaka 13 ihimbwe. Ni ukuvuga yasohotse ijya kuri social media mu mwaka wa 2012. Ndabizi neza nawe ucyumviye indirimbo hari ikintu gita kikuza mu mutwe. Ni inyamaswa ishimishije kuyireba, ikaba inyamaswa ikunda gukina. Abenshi tuyizi mu migani ya kera aho yafatwaga nk'inyamaswa y'inyabwenge ndetse ifite umuhate wo kwibeshaho. Ikaba ari inyamaswa iziho kwikururira ibibazo, aho rimwe na rimwe iza isanga impigi zikunda kwihiga zirimo intare, ingwe n'ibisamagwe, ikajya kuzishotora kugira ngo zikine ubute. Ndabasuhuje, nyita Jean Marikovu. Iki ni ikiganiro ubuzima bw'ishyamba, ikiganiro tubashimira kuba mukurikira. Mwagiteguriwe kandi mugiye kukigezwaho nanjye Jean Marikovu ku bufatanye n'abanyeshuri muri Kaminuza y'u Rwanda ndetse bakaba n'impuguke mu bijyanye n'ubuzima bw'inyamaswa. Mu kiganiro cya none tugiye kuganira ubuzima bw'inyamaswa yitwa warthog, izwi ku izina rya Phacocoeras africanus. Mu kinyarwanda cyacu tukayita isatura. Ni inyamaswa y'inkazi kandi itangaje cyane, ibaruzwa mu muryango w'ingurube. Nk'uko maze kubibabwira, izwi ku izina rya Phacocoeras africanus mu rurimi rw'icyongereza. Isatura ziboneka cyane mu misozi no mu bibaya bya Afurika yo munsi y'ubutayu bwa Sahara, aho zikunze kuboneka mu mashyamba yoroheje, amasambu ndetse n'imikenke. Isatura zigira umubiri munini, ubusanzwe wambaye ubwoya bukeya, ariko ku mugongo wayo ndetse no ku mutwe hakabugwa umusatsi muremure cyane. Nubwo zigaragara nk'izinyantege nke ugereranyije n'izindi nyamaswa zo mu gasozi, isatura zizwiho kugira ubuhanga mu kwirwanaho. Iyo yumvishe ibyago biyisatiriye irirukanka. Twese tuzi uburyo isatura yirukankamo, yagera ku mwobo wayo igahindukira, aho igenda ikata mu byerekezo byose bishoboka kugira ngo ibashe guhunga umwanzi wayo. Iyo yirukanka imanika umurizo kugira ngo ibashe kwerekana ibyerekezo bitandukanye, ndetse kumanika umurizo kwayo bigaragaza ko ifite ubwoba. Reka turebere hamwe ibimenyetso by'isatura ndetse n'ubushobozi bwayo. Isatura zigira amenyo maremare abiri y'imbere manini asohoka hanze y'umunwa, akazenguruka ku gice cyo hejuru ndetse n'imbere. Aya menyo ayifasha mu kwicungira umutekano no kwirwanaho igihe yugarijwe n'inyamaswa zirimo ibisamagwe, intare, ingwe n'izindi zibasha kuyirya. Aya menyo kandi ayifasha mu gucukura mu butaka, irimo ishaka imizi n'ibindi biri byo kurya. Aya menyo kandi ayifasha mu kurwana ku byana byayo bidafite ubushobozi bwo kwirwanaho. Uduhanga duto ku maso. Munsi y'amaso yayo, cyane cyane ku ruhande rw'amaso, isatura ifite utubyimba tworoheje twitwa warts. Utu tubyimba tuyifasha mu kuza no gutandukanya isatura z'ingore n'iz'ingabo, kubera ko iz'ingabo zifite utubyimba tunini ugereranyije n'iz'ingore. Bivuze ngo ku ngabo utubyimba tuba tugaragara neza cyane. Amaguru maremare kandi akomeye. Nubwo zigaragara nk'izifite umubiri muto kandi mugufi, zigira amaguru maremare kandi akomeye. Ibi bizifasha mu gushobora kwirukanka vuba cyane, by'umwihariko igihe iri guhunga umwanzi. Ibi kandi bifasha mu gukora urugendo rurerure irimo irashaka ibyo kurya ndetse n'amazi. Umusatsi muremure ku mugongo no ku mutwe. Nubwo zigira ubwoya buke, ziba zifite umusatsi muremure ku mugongo ndetse no ku mutwe. Uyu musatsi ziwifashisha mu kugaragaza amarangamutima cyangwa mu kugaragaza ubwoba, ndetse ziwifashisha mu kugaragaza isatura ifite ubushake bwo kuyobora izindi. Nk'ingurube zisanzwe, isatura
zifite ubukaragiteri zo kwivuruguta mu byondo. Uku kwigaragura mu byondo bizifasha mu kugabanya ubushyuhe bwo mu mubiri indani mu gihe cy'izuba cyangwa se mu gihe cy'iki. Bibifasha kandi mu kurwanya udukoko dutera uruhu harimo nk'imibu ndetse n'inda, utibagiwe n'imbaragasa. Reka noneho turebera hamwe imirire n'ibikorwa by'isatura. Isatura ni inyamaswa zirya ibimera, gusa nubwo zibanda ku bimera, rimwe na rimwe ishobora kurya inyama iyo yazibonye. Ubwaha twavuga nk'udusimba dutoya turimo imbeba ndetse n'inkwavu zo mu ishyamba. Ibiribwa zirya twavugamo nk'ibyatsi, aho zibanda ku byatsi bikiri bitoya kandi bitoshye, imizi n'inkeri. Ubwaho ni mu gihe cy'impeshyi cyangwa amapfa, igihe ibyatsi byabuze, isatura zishobora kurya ibi ngibi. Iyo ari igihe cy'umwero w'imbuto, nazo ntizizirebera izuba. Imyitwarire yazo iyo zirimo zirarya ibyatsi iratangaje cyane. Iyo zirimo zirarya, zirya zipfukamye ku butaka, ikintu kidasanzwe cyane. Aho ifata amavi, ubwo ni ku maguru y'imbere, ikayapfukamisha, ubundi ikarya ibyatsi ibyegereye neza cyane biri ku butaka. Reka twinjire mu gice cy'imikoranire na sosiyete. Isatura ziba mu matsinda mato azwi nka sounders, aho iryo tsinda riba rigizwe n'isatura z'ingore ndetse n'ibyana. Rimwe na rimwe hazamo n'isatura za hafi mu miryango. Isatura z'ingabo akenshi zibaho zonyine, gusa zegera umuryango mu gihe cyo kororoka ije gushaka ingore zabyarana. Nk'uko nabibabwiye hejuru, isatura ziba mu matsinda yitwa sounders. Sounder imwe ibigizwe n'isatura y'ingore hamwe n'ibyana byayo, ndetse rimwe na rimwe hakazamo n'izindi ngore zifitanye isano rya hafi. Mu gihe cy'imvura iyo habonetse ibiribwa byinshi nibwo isatura zororoka. Icyo gihe itsinda rimwe rishobora kugirwa n'isatura ziri hagati y'enye kugeza ku 10. Ingabo akenshi ziba zonyine. Isatura z'ingore nizo zifata iya mbere mu kurera ibyana no kubicungira umutekano, kuko nizo zibihora hafi mu buzima bwa buri munsi. Iyo hari ikibazo cy'umwanzi cyangwa se ikibazo cy'umutekano muke, isatura y'ingore irwana ku byana byayo ikoresheje ya menyo yitwa tusks. Mu gushaka ibiribwa zirafatikanya. Urugero twafata ni nk'igihe hari isatura yabonye ibyatsi byiza bimeze neza mu gace runaka, iragaruka ikareba umuryango wose, ubundi ikajya imbere zikayikurikira. Imibanire n'itumanaho. Iyo zitumanaho zikoresha amajwi. Isatura zigira amajwi menshi atandukanye, nk'urusaku rwo kuburira izindi ko hari ibyago byegereje, zizereka ko hari umwanzi hafi aho, cyangwa se amajwi isatura y'ingore ikoresha irimo irahamagara ibyana byayo. Imyitwarire. Isatura ishobora kugenda ihagaritse umurizo neza nka antene ya radiyo. Ibi ishobora kubikora yereka ibyana byayo inzira kugira ngo biyikurikire, cyangwa se ikabikora irimo irahunga, aho iyo yawuzamuye biyifasha mu kwiruka neza nta kiwutega. Gusabana. Isatura zikunda gukorakorana imisaya cyangwa se gukanda izindi ku gahanga, bikagaragaza umubano mwiza hagati yazo. Reka noneho turebere hamwe ku bwirinzi bw'umuryango. Iyo isatura yumvisha akaga cyangwa se ibibazo bizegereye, nk'intare cyangwa igisamarwe bizihiga, ntago zihita zihutira mu gufata iya mbere mu guhunga. Irabanza igahagarara, igahagarika amatwi kugira ngo imanze yamenya neza aho umwanzi agiye guturuka, ubundi ibone gufata umwanzuro wo kumenya aho irahungira. Iyo ifashe umwanzuro wo guhunga, irirukanka cyane igahungira mu mwobo. Gusa kuko ari umuryango, abana nibo babanza kwinjira mu mwobo, hagakurikiraho ingore, hanyuma ingabo nizo zitegura guhangana n'iyo nyamaswa y'umwanzi.
Iyo zihindukira mu mwobo iraza yirukanka yagera ku mwobo igafata feri igahindukira igasubira mu mwobo kinyuma. Ibyo twakita nka reverse ku modoka. Ingabo iyo igeze ku mwobo nayo ibigenza uko ikinjira mu mwobo kinyuma ubundi igasigara yiteguye guhangana ikoresheje amenyo yayo. Iyi strategy y'ubwirinzi yatumye isatura zibaho mu buzima bukakaye bwo mu mashyamba zikabasha kwicungira umutekano. Kwihuta no kwiruka. Isatura ishobora kwiruka yihuta cyane igendera ku muvuduko wo hejuru cyane, aho ishobora kugeza ku muvuduko wa kilometero 50 mu isaha. Uri gutekereza umuvuduko ukuntu ungana? Mu Rwanda utwaye ikinyabiziga ugatwarira kuri 50, polisi iragwana byanga bikunda. Uyu muvuduko iyo ugenderaho bituma ibasha gucika intare, ibisamagwe, ingwe n'izindi nyamaswa ziyihiga. Iyo ihunga igenda izamuye umurizo bigafasha ibyana byayo kuyikurikira bikamenya aho ibashije guhungira. Yiruka igana ku mwobo nk'uko twabibabwiye, yawugeraho igahindukira igasubira mu mwobo kinyuma. Reverse control. Ibi bikayifasha mu guhangana n'umwanzi ikoresheje y'amenyo yayo twabonye hejuru abasongosoye. Gucukura no kwihisha. Akenshi isatura nticukura ubwayo, ubwo ndavuga mu gucukura imyobo zibamo, ahubwo zifashisha imyobo yasizwe n'izindi nyamaswa, ubundi akaba ariyo zihindura indiri yazo. Muri uyu mwobo niho isatura y'ingore ibasha kurerera abana bayo no kubabyarira. Ni naho kandi zibasha kwikinga izuba mu gihe cy'impeshyi no guhungira abanzi. Imyitwarire yo gutinyuka. Nubwo zihisha cyangwa zihunga igihe bikenewe, isatura zishobora kwihagararaho, ndetse zihagararaho mu buryo butangaje cyane, aho mu gihe irimo irahunga ibonye ntaho ihungira, ishobora guhagarara ikagaba igitero giturutse imbere. Gusa ibi bikora iyo nta yandi mahitamo isigaranye. Irahindukira ikarebana n'inyamaswa irimo irayirukankana, ubundi ikagaruka iyisanga. Icyo gihe iba yiteguye guhangana nayo kugeza ku mwuka wa nyuma. Rimwe na rimwe ishobora kwica inyamaswa yahigaga nk'ingwe. Ibi ibigeraho ikoresheje ya menyo yayo asongosoye, aho izi ikayapika ikayereza ikayicamo uduce. Reka noneho turebera hamwe ku gice cyo kwibaruka no kororoka. Isatura zigira uburyo bwihariye bwo kororoka no kwita ku rubyaro rwazo, aho ingore arizo zifata iya mbere mu kwita ku byana no kubirera bigakura. Igihe cy'isatura cyo kororoka zikunze kororoka rimwe mu mwaka, cyane cyane mu gihe cy'imvura. Iki gihe nicyo kiba cyiza, aho ibiribwa bari byinshi, ibyatsi byarameze, bikazoroherera kurera ibyana byayo bigakura neza. Mu gihe cyo kurambagiza isatura z'ingabo zirwana ku ngore zikoresheje y'amenyo maremare kugira ngo zizereke ko ari inyamurava kandi zifite imbaraga, zikagaragara nk'izikomeye. Iyo ingabo imaze kubona ingore yemeye, irayikurikirana kugeza ibyaye, ariko ntigira uruhare na ruke mu kurera ibyana. Isatura ihaka amezi 5 kugeza kuri 6, ni ukuvuga iminsi iri hagati y'150 n'170. Iyo igiye kubyara ibyara ibyana biri hagati ya 2 kugeza ku 8, gusa kenshi zibyara 3 na 4. Ibyarira muri wa mwobo wihariye witaruye izindi nyamaswa kugira ngo ibashe kwita ku byana byazo nta kibihungabanyije. Isatura yonsa ibyana byayo kuva ku byumweru 6 kugeza ku byumweru 8. Iyo bikiri bitoya ntibasha kujya kure y'umwobo yabyariyemo kugira ngo hatagira igihungabanya ibyana byayo. Iyo bimaze gukura ibitoza kugenda no gushaka ibyo kurya, utibagiwe no guhunga ibyago. Aho ibitoza umuco wo gukurikira umurizo wayo uhagaze. Ibyana bimara amezi make bibana n'ingore,
nyuma bikagenda bitandukana nayo buhoro buhoro. Bimara igihe cy'umwaka bigatangira kwiyitaho ku giti cyabyo. Gusa bishobora kugaruka mu itsinda iyo bibaye ngombwa. Ku mwaka umwe n'igice kugeza kuri 2, isatura iba yamaze kugera igihe cyo kororoka. Reka noneho turebere hamwe abanzi, ibibazo n'ibiza bibangamiye isatura. Mbere yuko dukomeza, reba ko wakoze subscribe, ubundi ukore share ku nshuti zawe, ukore like, unasige comment niba wakunze ibiganiro tubakorera. Nubwo isatura ari inyamaswa ishobora kwihagararaho, igira abanzi benshi kandi igira n'imbogamizi zitandukanye. Abanzi b'isatura baturuka ku bidukikije, ku nyamaswa zizirya, ndetse no ku bikorwa by'abantu bigira ingaruka ku buzima bwayo. Abanzi b'ingenzi mu nyamaswa, isatura ihirwa n'inyamaswa zifite imbaraga n'ubuhanga bwo guhiga, cyane cyane iyo iri kumwe n'ibyana byayo. Mu nyamaswa zikunda inyama y'isatura twavugamo intare, ingwe, ibisamagwe, imisega, impyisi n'ingona. Wakibaza uti ingona ihiga gute? Isatura twabonye ko zikunda amazi ndetse n'ibyondo. Iyo zashotse ziri hafi n'amazi, ingona yiciye urwahira yirya. Mu bindi bibangamiye ubuzima bw'isatura twavugamo ihindagurika ry'ikirere. Ihindagurika ry'ikirere rituma habaho amapfa. Ibi bikagabanya ibiribwa isatura zisanzwe zirya nk'imizi ndetse n'ibyatsi. Guhura n'ibiza. Iyo imvura iguye ari nyinshi, ashobora kuzura muri ya myobo zibamo, ubundi zikabura aho kuba. Kubera iterambere ry'imijyi n'ibindi bikorwa bya muntu, isatura rimwe na rimwe ziburaho ubutaka bwo kubaho. Ntitwakibagirwa kandi ibyago birimo nko guhigwa n'abantu aho baba bakeneye inyama yayo. Nubwo bimeze uko kandi, leta zimwe na zimwe harimo na leta y'u Rwanda zibafashe ingamba mu kurinda no kubungabunga ubuzima bw'izi nyamaswa. Harimo nko kuba ku birindiro by'inyamaswa bizwi nka pariki, ubukangurambaga ku baturage, ndetse n'amategeko ahana abantu bafashwe bangiza imibereho y'izi nyamaswa. Imibare n'icyizere. Imibare n'icyizere. Isatura zifatwa nka List Concern ku rutonde rwa IUCN. Reka tubisobanure. IUCN bisobanuye International Union for Conservation of Nature. Iyo inyamaswa iri kuri uru rutonde ifatwa nka List Concern, ibi bisobanuye ko itari mu kaga ko kuzimira. Gusa ibi byahinduka mu gihe icyo ari cyo cyose, mu gihe imibereho n'ikirere ndetse n'ubucucike bw'abantu bikomeje kwiyongera. Reka turebere hamwe ku kijyanye n'umuco wa Afurika. Mu bihugu byinshi bya Afurika, isatura irazwi cyane. Imiryango y'abaturage abenshi batuye mu mashyamba bafata isatura nk'inyamaswa itunganye ku buryo bukomeye cyane. Igaragaza imbaraga, kwihangana no kubaho neza mu miryango. Imigani migufi. Muri Afurika by'umwihariko mu Rwanda, isatura yagiye igaragara mu migani n'inkuru zitandukanye za kera, aho iyi nyamaswa ikunze kuvugwa nk'urugero rw'ubwenge n'uburyo bwo guhangana n'imbogamizi z'ubuzima. Mu migani, isatura ikunze kuba ishusho y'umuntu utunganya ubuzima bwe mu bwenge bwinshi cyane. Mu migenzo ya kera, urugero nko muri Uganda ndetse na Kenya, abantu bageze ku rwego rwo guhimbaza, aho bafata isatura nk'inyamaswa y'intwari. Ibi byaturutse ahanini aho isatura yagiye ikomeza gufatwa nk'ishusho y'ubutwari bwo guhangana n'imbaraga zibasha gusenya. Reka turebe isatura mu bumenyi bw'Abanyarwanda.
Mu muco nyarwanda isatura ntiyibandwaho cyane, ariko igaragazwa mu migani aho ishobora kuba ishusho y'umugabo ushoboye guhangana n'ibibazo byose ahura nabyo, kuko isatura ifite ubuhanga bwo kurwanya, kwihuta no gutegura icyerekezo. Ibi nibyo byayihaye kuba ikimenyetso cy'ubuzima bwiza no kubaho neza. Imyitwarire y'isatura, behavior. Ubushakashatsi bw'imyitwarire n'inyamaswa bugaragaza ko isatura ifite imyitwarire itandukanye n'izindi nyamaswa. Reka twumve icyo impuguke ku bijyanye n'inyamaswa zibivugaho. Ku kijyanye n'imyitwarire y'isatura, ubushakashatsi bwakozwe n'ikigo cyitwa World Organization for Animal Health mu magambo y'impine WOAH bwagaragaje ko iyi nyamaswa izwi ku izina ry'isatura cyangwa se yamamaye nka kasongo. Ubundi bivugwa ko isatura ifite imico itandukanye muri gahunda yayo ya buri munsi. Akenshi igira imyitwarire yihariye kuko ikunda gusabana, gukina ndetse no gushotorana. Ku kijyanye n'imyitwarire yo gukina, ubushakashatsi bwagaragaje ko abana b'isatura bakunda gukina hagati yabo. Ikindi kandi akenshi ibi birimo nko kwiruka, bakunze kwiruka ndetse no kwikubita ku butaka. Ibi kandi utu twana tw'isatura tubikora mu buryo bushimishije. Ibi kandi zibikora kugira ngo zinezerwe hagati yazo mu buzima bwazo bwa buri munsi. Uyu ni Jean Olivier, ni impuguke mu bijyanye n'ubuzima bw'inyamaswa, akaba n'umushakashatsi muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda. Ni naha dusoreje ikiganiro cyacu ubuzima bw'ishyamba cya none. Ikiganiro mbashimira kuba mukurikira. Ikiganiro cy'uyu munsi cyagarutse ku buzima bw'inyamaswa yitwa kasongo, the warthog, cyangwa se isatura mu Kinyarwanda. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri YouTube channel yacu, kora subscribe, ukande like, unadusangiza ibitekerezo. Niba kandi usanzwe ureba ibiganiro byacu, ndagushimiye cyane kubw'urukundo ukomeza kutwereka. Hari uwo mputaje se? Hari uwo nabambwiye nabi? Naho ubutaha.